Umva rero ndagiye. None nibugiye. Niyo mpamvu nyirango mbabwira amagambo. Yatubwira tumarire iki tubwira vutumu. Asha muzika amagambo muri kwabwira so. Ariko papa uzikuntu zina nzingo sigeze zumva naka. Ngaho dasuzugura nago wakabaye wibye amafaranga. Diskandi nindo bikubaje. Ninjye wabimubaje jive tsobanura ibya amafaranga. Kakaciri washize ku meza sisi we agahita. Umve imbwa y'umutwe mugura ukumbeshira aho mbonye uteze. Niba ndikukubeshira kuri icyo kintu kiri mu mufuka wawe. Ikuremo se wagishizemo. Bana n'umufuta wose maberanyo. Indazi mu karito cyo kugikara cy'umugabo wahakwije nchaka 200 safu we sura mose gahabwe ifu n'ifundi mabere ya suri kunsabanyirye wanyu mu mabere yande unangurya kwande ashanyo kwa kubya handi hano cyakoze mu ntangazi nko papa wihangana ibyo reka mbyihorere kandi ngiye mu kazi naringiye umuntu naza mwarono rugo agiye nagiye ni musange hano habaye iki naryo urama mama sinabikubwira komeza kumenya ko ndahuwombanye Ariko safu ibintu by'ubutuzi ushaka wabireka. Ese by'ubutuzi ninde bikubwiye mwa? Ni natubuye he? Ni utari umutubuzi tabiye telefone uri kuguhamagara. Utari kuyita. Alo, nta byaro maberanye. Uri kubona amafaranga njye hungu bimeze bite wewe? Ariko nta kibazo uyu munsi ngiye kwizira iwanyu rwose. Uje kundeba mu rugo? Sandage. None se Deble Tujyana kiremera ko nivira mu rugo ra Wibeshe ive mu rugo ndabibwira papa Je ngusaba kantu Kataru kuva mu rugo Deble Na kibazo Ngambira numva Wareka Nava mu rugo Kiranga unabyumvise nago nakemera kugenda Oh my god Na kibazo ubwo nyine urame muki. Urani ndese. Akimbwa karashobotse noneho. Dore ngo kiri kunyisubije kitarananyushye amafaranga yanjye. Yamanya gara. Ndashiruka ngo yemaguru nyagumanye. Na muntu jo agukira tari. Yiba mujye kuba kari papa tuje. Banze chikugo rupfuza kuturego. Eh uzandi.